Muraho neza bakunzi bacu, by'umwihariko bakunzi b'umuco nyarwanda. Uyu munsi ngiye kubagezaho imvugo igira iti ugira ineza ukayisanga imbere. Hariho umugabo witwaga Majyambere, akagira umugore witwa Mukandanga, babyara abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu bamwita Rugwiro, umukobwa bamwita Ineza. Abo bana barakura, barangije amashuri abanza bajya mu yisumbuye. Byari akamenyero muri uyu muryango ko mbere yo kujya kuryama babanza gutarama ndetse bakibukiranya uko umunsi wagenze. Umunsi umwe nimugoroba, Majyambere ahamagara umugore we ngo baganire nk'uko byari bisanzwe, dore ko yari amaze iminsi mu bitaro kubera imvune. Bicara mu ruganiriro, babanza gusakuzanya ibisakuzo binyuranye, bakurikizaho kubwirana uko umunsi wagenze. Majyambere araterura ati bana banjye rero, dore mumaze guca akenge. Umwe avuye mu bugimbi, undi mu bwangavu. Mu bihe bya vuba, Rugwiro araba abaye umusore uhamye, naho Ineza abaye inkumi. Muramenye rero mutazamera nk'abana bo kwa Mihayo birirwa baryana nk'abatarose ibere rimwe. Ahubwo mwe muzatere ikirenge mu cy'ababyeyi banyu babibarutse. N'itegeko ry'Imana ririgisha ngo urajye wubaha so na nyoko, muzitware nkanjye na nyoko ubabyara, muzakomeze inkanda z'ababibarutse. Muzi ko igihugu cyose kidutangaho urugero rwo kuba turi imbonera mu maso ya rubanda rwose. Mukwiye kujya mwubahana, mugafashanya, kandi buri wese agaharanira kurwanya icyagirira nabi mugenzi we, sibyo? Rugwiro wari umaze guhinduka ngo arite mu gutwi, ahita aca se mu ijambo atera hejuru ati umva mani, njyewe sinkeneye ibi biganiro bya dadi, ajya abiganiriza abo mu gihe cye rwose. Njye n'abatipe n'abatipete twigana twiyemeje ko nta muntu ukwiye kwivanga mu buzima bwacu cyangwa ngo natwe twivange mu bwe. Ubwo amaniga yanjye n'abandi bataramu babyumva ashwi da, twe tuzirwariza, nimutureke mwarangije kutubyara asyiwe. Nitwinanirwa wenda tuzipfire, sibyo mani? Ineza ahita ahaguruka n'agahinda kenshi, niko gutonganya musaza we Rugwiro agira ati ariko Rugwi, n'iyo utiyubashye ntiwubaha umubyeyi wacu watubyaye koko? Ubu se umuntu yabona ko wiga mu mwaka wa kane aho batumenyereza kuganira no gutanga ibitekerezo byubaka? Iyaba wari uzi icyo izina ryawe risobanura, wakagombye kumenya agaciro k'ibiganiro nk'ibi. Mukandanga we yari yumiwe kubera iyo mvugo igoretse y'umuhungu we. Majyambere yongera gufata ijambo agira ati bana ba, mucishe make dukomeze tuganire. Ibi ndabibabwira kugira ngo mutegure ejo hanyu heza, kuko burya ngo akabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure. Ngaho nimureke twikomereze ikiganiro, mbacire umugani w'abagabo barabona akizwa n'imbeba. Ineza n'akanyamuneza mu maso ati tuguteze yombi mubyeyi, ubwo ejo ni mama utahiwe, urumva mama? Rugwiro arisekera asa n'utumvise ijambo rya mushiki we. Majyambere aranzika ati kera habayeho umugabo witwaga Abagabo barabona, amara igihe kinini ashakanye n'umugore we nta rubyaro. Nyuma umugore arasama, umugore amaze gusama abwira umugabo we ati ndashaka inyama y'ikibirima. Umugabo ashumukura imbwa ye ajya guhiga, ageze mu ishyamba aratega acaho arataha. Bukeye agiye kureba icyo umutego wafashe asanga ari imbeba. Nuko imbeba iramubwira iti yewe wa mugabo we, Iyo unkijije iri zuba ko nanjye nazagukiza imvura? Bagabo barabona arayisubiza ati: "Ubwo unyise umugabo ndagukiza." Arayitegura arigendera. Bagabo barabona ajya gutega ahandi. Mu gitondo agarutse asanga noneho hafashwe ikibirima, aracyikorera arakijyana. Imvura iza kugwa ajya kugama munsi y'urutare, imbwa ye iramukurikira. Urwo rutare rukaba rutuwemo n'impyisi. Impyisi iraza iti: "Nari niriwe n'ubusa none mbonye icyo ndya." Impyisi irongera iti: "Yewe mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irye icyo kibirima, nirangiza uyirye maze nanjye nkurye." Igihe ikibivuga ibona ingwe irinjiye. Ingwe ibwira Bagabo barabona iti: "Yewe mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irye ikibirima nawe uyirye, impyisi ikurye nanjye nyirye." Ako kanya intare iba irahageze, ibwira Abagabo barabona iti: "Yewe mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irye icyo kibirima nawe uyirye, impyisi ikurye, ingwe iyirye maze nanjye nyirye." Intare ikibivuga ibona imbeba irinjiye iti: "Induru numvise aha itewe n'iki?" Biyibwira ibyo byajyagamo impaka. Birangije imbeba iraterura iti: "Yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irye ikibirima nawe uyirye, impyisi ikurye, ingwe iyirye, intare nayo irye ingwe, maze nanjye mbone uko mbarya mwese." Intare yitegereza ingano y'imbeba itambuka ijya kuyikandagira. Nuko imbeba ivuza induru, izindi mbeba zirahurura. Imbeba zigeze aho intare irazireba iti: "Singiye kwerezwa n'imbeba." Intare irigendera. Ingwe ibibonye iti: "None intare yagaruka ikansanga aha ikanyica naba nzize iki?" Iragenda. Impyisi nayo iti: "None ingwe yaza ikanyica naba nzize iki?" Iragenda. Byose bimaze kugenda, imbeba ibwira Abagabo barabona iti: "Sinakubwiye ko nunkiza izuba nzagukiza imvura? Cyo ngaho igendere." Nuko Abagabo barabona arataha n'imbwa ye n'ikibirima acyikoreye. Ageze mu rugo aha umugore we ikibirima yari yamutumye. Umugore arateka ararya. Si jye wahera hahera umugani. Majyambere yarangije guca umugani, umuhungu we Rugwiro yamaze gukubita ibipfukamiro hasi asaba imbabazi. Araterura ati: "Uwo mugani w'imbeba uranyigishije rwose. Mbasabye imbabazi kubera imyitwarire yanjye idahwitse. Menya ko iyo ukoze neza witurwa ineza. Nibyo koko dukwiye kwemera kugirwa inama, tugafashanya kandi tukubaha umuntu wese. Niyemeje kandi kujya nitwara neza imbere y'abanduta, kandi nkajya nkoresha imvugo ikwiye umwana wageze mu ishuri." Umuryango usezeranaho wishimye, bahita bajya kuryama. Murakoze cyane bakunzi bacu, mbibutsa yuko byaba byiza ibintu nk'ibi mubisangije n'abandi, ndetse by'umwihariko mukajya mubikurikirana muri kumwe n'abana, kugira ngo nabo babashe kugira icyo bigira muri uyu muco nyarwanda, umuco wacu, umuco mwiza, umuco uzira ico. Murakoze cyane rero, mugire ibihe byiza nawe ubutaha. Kora like, subscribe na share. Kandi uwakoze subscribe ntago yongera kuyikora, kuko wongeye kuyikora ubwo waba ukoze unsub. Murakoze cyane.